Buriya mu buzima, ikiremwamuntu buriya byose cyifuza kugera ku ntsinzi. Iyo ushaka ibintu byose gikoze cyagera ku cyo cyifuza. Niyo mpamvu ino video ngiye kukwereka ibintu bitanu gusa bizagufasha kugera ku ntsinzi yawe. Hari ibintu byinshi byagufasha kugera ku ntsinzi yawe, ariko hano hari ibintu bitanu by'ingenzi gusa ngiye kukwereka. Dutangirana n'icya mbere. Ikintu cya mbere, buriya kugira ngo ugere ku ntsinzi bizagusaba gushyiraho intego zisobanutse. Ugomba kumenya icyo ushaka kugeraho kandi ugishyire ku mpapuro. Ndavuga ugishyireho, umenye uburyo uzakigeraho. Intego zisobanutse zituma umenya aho ugana. Bityo rero ugomba gukora buri munsi kugira ngo ugere ku ntsinzi yawe. Icya kabiri, gukorana umurava ndetse no kudacika intege. Ni benshi batangira ibyo bifuza, batangira gushaka ibyo bageraho, nyuma kubera umurava mukeya cyangwa se intege nkeya bashyira mu bintu, nyuma bikarangira batsinzwe. Niyo mpamvu rero njye nakugira inama y'uko mu byo ukora byose kugira ngo uzagere ku ntego yawe, ugomba gushyiramo umurava ndetse ukirinda kuba wacika intege, ukirinda ndetse n'abo ngabo baguca intege. Dukomeza n'icya gatatu, ugomba kwigira ku bandi kandi ndetse ukigira ku makosa yawe. Ni benshi bafite aho bageze kandi wifuza kugera. Niyo mpamvu ukwiye kubigiraho, ukamenya aho bageze, ukamenya n'uko babiciyemo kugira ngo nawe ugere aho bari. Ndetse amakosa ukoze kose ukoze uyu munsi rigomba kukubera isomo kugira ngo rikubere igihombo. Ikintu cya kane, ugomba kugira uburyo bwo kwiteza imbere, gukora cyane. Jya wiga buri gihe, usome ibitabo, utege amatwi inama z'abakugira inama kandi wige ubumenyi bushya bujyanye n'icyo ushaka kugeraho. Ibyo bizagufasha kuba wagera ku iterambere ndetse bigufashe kugera ku ntsinzi yawe. Ikintu cya gatanu, nacyo cya nyuma, ugomba kugira ubushishozi no gufata icyemezo gikwiye. Ugomba kureba ibyo uri gukora neza ko bikwiye, ndetse ukabanza ukareba ingaruka zabyo, icyiza cyavamo cyangwa se ikibi cyavamo, kugira ngo bigufashe kugera ku ntego yawe. Ariko ntukagire ubujiji bwo gutinda ku cyemezo cyawe. Ibi bintu bitanu nkubwiye hano hejuru, nimba bigufashije, kora share ku bagenzi bawe ndetse wibuke gukora subscribe. Yari Afro Kids. Ciao ciao.